Dumnezeu. Subscribe. Dumnezeu. Subscribe. Uko wabyaza YouTube umusaruro. Dumnezeu. Subscribe. Dumnezeu. Subscribe. Ndabasuje bakunzi ba Dumnezeu YouTube channel nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumnezeu. Aka kanya rero ngiye kubereka uko wabyaza YouTube umusaruro cyangwa se uko wabyaza umusaruro YouTube. Ubu ngubu rero ikintu cy'ambere kibabaje n'abantu batazi kureba video kuri YouTube. Ushobora kuba mbikubwiye ugaseka, ariko hari abantu batazi kureba video kuri YouTube kandi nawe wasanga urimo. Kureba video kuri YouTube rero ntabwo ari ugupfa kureba ibyo ari byo byose, nicyo ngiye kubanza guheraho. Aka kanya kambanza nkwereke uko bareba video kuri YouTube nibura. So gupfa kureba, ukanda kuri video, wenda ukanda kuri YouTube usanga bimeze uko nguku, ukajya ku muntu ushatse, haba hariho ibintu byinshi bitandukanye. Wenda ugahitamo kujya kuri Dumnezeu, ukandikamo Dumnezeu, wamara kubyandikamo akaza. Hanyuma rero iyo ugiye kureba video kuri YouTube uhitamo niba ari iza Dumnezeu ugiye kureba, wenda ni urugero, ukamukandaho ugakanda ku gafoto ke, kabona aho byaba biri hose. Nubwo wakanda ahangaha ku gafoto ka Dumnezeu, ariko uba ugiye kureba video ze muri rusange. Hanyuma wamara kuhakanda ugahita uhitamo hano handitse videos, ngaha hari video muri rusange. Ntabwo urebera hano cyangwa ngo umanuke upfe kureba ibyo ubonye, ahubwo ukanda hano handitse videos, ubundi ukahituza ukajya kureba video. None niba uri kureba video ukayikandaho, ni urugero nkanze nko kuri iyi, ntabwo iri bugaragare neza. Wowe ushobora kubona igaragara ukagira ngo iragaragara neza, ariko buriya ntabwo ibigaragara neza. Niba uri kureba video bimeze nk'uku, ubu ngubu nubwo ubona bigaragara ariko ntibigaragara neza. Genda abona bitagaragara neza kuko njye si ukunyireba. Nubwo twanakwihutisha wenda tukageza aha, hari igihe uvuga ngo nakoze video itagaragara, kandi ahubwo ari wowe utazi kureba video. Heba urugero nk'aha ngaha, utu tugambo kugira ngo dusome ningorabahizi. Uko nguko rero siko bareba video kuri YouTube. Kugira ngo urebe video kuri YouTube nta kindi ukora, uyikandamo ugakanda nk'aha ngaha ushatse hose uko kuyikanzemo. Reba hejuru mu nguni hari akantu uri kubona gasa nka settings. Uri kukabona hejuru mu nguni hari akantu ka settings, sinzi niba ukabona hejuru mu nguni. Reba neza cyane, hari akantu bita settings aka ngaka, uraza kukabona kari muri ibi bice, dore ngakariya. Aka rero kaga settings ni kukandaho, uhita ugakanda kataravamo, utanguranwa nako iyo nuko kavamo. Iyo ugakanzeho rero bahita bakwereka ibi ngibi byose. Ibi kuvuga ngo caption iba ari unavailable, wenda loop video iba ari off cyangwa on bitewe n'uko ubishaka, report ibihari, feedback nayo ibihari, n'ibindi byinshi. Gere cyo ngiye kukwereka ni hano hejuru. Aha ngaha niho ngiye kukwereka, aho hejuru. Iyo ukanze hano kuri video quality ugiye kureba video neza, mbese nawe ubashe gusoma utu tujambo udusome neza utari udahengereje. Ufate telefone uyirambike ku meza kure yawe, nurangiza usome udahengereje. Si ngombwa kuyitambika, hari abahita batambika video kikata gisa nk'ikintu wenda kinini, ariko kuyitambika si ngombwa. Icya mbere wowe cyo gukora ni uko uhita ukanda muri turiya du settings tuba twaje, itukanda hano hambere kuri video quality. Ahangaha rero kuri video quality, ahangaha niho ubundi hagaragaza video. Hari abantu benshi cyane batabizi, iyo uhakanze bahita bakwereka ibi ngibi. Ni ukuvuga ngo biri muri auto, birimo bari kukwereka ibyo bishakiye, biri muri auto. Noneho iyo ukanze hano handitse raw picture quality, kuvuga ngo igaragara nabi cyane. Hano ho iri kwifomboreza ikagaragara uko ibishatse bitewe na network wenda ufite. Hanyuma ahangaha igaragara neza cyane, hanyuma ahangaha niho uhitiramo, uhitiramo icyo wishakiye. Ndasubiramo, ukanda muri settings turiya tuntu ubona bajya tumeze nka settings, kari akamenyetso ka settings hejuru mu nguni, sinzi niba uri kukabona hejuru mu nguni akamenyetso kameze nka settings, karibuze hano muri inguni yo hejuru niho ako kamenyetso kaza. Rero ugakandaho hano niho akamenyetso kaza, hano mu nguni yo hejuru. Iyo ugakanzeho ku kamenyetso kameze nka settings, baguha quality ukayihitamo, nayo bakaguha advanced kuko bari kukubwira ngo select specific resolution. Rikumva, hitamo resolution ya nyayo kuri wowe. Rero iyo ukanze kuri select specific resolution, nta kindi kintu bahita bakwereka video quality. Aha ngaha kuri specific resolution iyo ukanze aho handitse advanced, bahita bakwereka ibi ngibi byose. Kuvuga ngo iyo ushyize aha hano kuri 114, 144, kuvuga ngo ibintu wari uri kubona uhita ubibona nabi cyane, bihita bitangira kuza
bisa nabi nkaho bitagaragara. Urabona ku 115 ukuntu biri kugaragara, sinzi niba ushobora kunsomera hano ikihanditse. Abantu benshi rero hari igihe barebera ahangaha akareba video nk'uku nguku, ndi kumwereka ukuntu bakorera amafaranga kuri internet, ndi kumwereka aho bakanda amubwira ngo kanda hano handitse invest, akareba akabona ni ibiki. Reba ukuntu abari kureba video, reba ukuntu isa nabi, nawe uri kubona ukuntu bisa nabi. Ariko iyo ukanze aha handi muri twa tuntu tw'udu settings hano hejuru, iyo hakanze wamara kuhakanda noneho ukaza hano muri quality, reba hari harimo 144 megapixel cyangwa 144p, uhita uza hano noneho ukabihindura ugashyiramo ibyo wishakiye wowe. Noneho urabona ukuntu bigaragara nabi, ibaza aha bigaragara nabi, aha naho bikiyongera, aha bikiyongera, aha bikiyongera, bikiyongera, noneho aha ngaha ho aha niko video ubundi bigaragara. Ubundi umuntu ureba tutorial, umuntu ureba zino video ntago yakagombye kureba ibintu bitagaragara. Umuntu ureba izi video yakagombye kurebera ahantu harenze izindi zose, hano hambere haba habanza mu 1080. Hari igihe usanga video itari mu 1080 itahafite, ukahita uhitamo kurebera hano muri 720. Aha naho ibigaragara neza cyane, ariko aha ntagahebuzo kuko ni nkanda ahangaha. Reka makandu urebe hanze mu 1080, nituza ahangaha tukareba video yacu igiye kujya mu 1080. Urabona igiye mu 1080 ukuntu itigaragara, sinzi niba uri kubibona. Rebesha amaso yawe mu 1080, bya bindi bitagaragaraga na twa tuntu tw'utudomo utudufaranga twose tuhita tugaragara. Uku nguku rero niko bareba video yo kuri YouTube bya nyabyo, kuko telefone yawe nigira ikibazo ntuzirirwe ubwira umuntu ngo babikora bate, ngo telefone yanjye ngo iri kwizimya buri kanya, babikora bate? Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wagomba kubaza umuntu. Ujya kuri YouTube wandikemo ngo ni gute bakora telefone yizimya, ni gute telefone yizimya ikora. Niba utazi kubyandika mu Cyongereza, washaka umuntu wenda akakubwira, ukamubwira uti nyandikira mu Cyongereza mu gihe telefone iri kwizimya, ni gute babikora? Rero uhita ujya muri settings ukatubyandika. Ibijyanye n'amafaranga rero ntushaka kubimenya byo, nuko uza kuri domezo nta handi, kandika ni gute wakora amafaranga kuri internet, byose bihita bizamo ukihitiramo domezo. Rero hari n'abantu njya mbwira ngo mujye muri video description, ntibabasha kujya muri video description. Video description rero bazijyamo bate? Video description bakanda ahangaha, urabona ahantu haba handitse amagambo. Ubundi iki kintu abenshi ntibakigira, kuko iki ngiki kijya kivaho, iki ngiki abenshi bo ntibakigira, iki kizaho rimwe na rimwe kuko aba ari ama ahatsi cyangwa se baba ari kwamamaza. Amagambo ya mbere aba hari ubundi ni aya ngaya, njyewe ubundi nikandiye, njyewe ayo nanditse aba ari aya ngaya, ayo umuntu yanditse mbere y'uko apostinga. Hanyuma rero aya ngaya video description zayo ni izi ngizi, ni aka kantu. Aka kantu rero niko bita video description. Ahangaha noneho bahita muri video description, ni muri description ikintu ibisobanuro bya video. Hari abantu batazi video description icyo ari cyo, ni ibisobanuro bya video. Udakanze hano ntumenya ngo video ngo wayishakira he, wayisobanura he? Kuko utu tuntu twose uri kureba, umuntu, nimero ze za telefone n'ibindi n'ibindi, biba muri video description. Ubuse nk'iyi video ugize ikibazo wabaza nde? Wahita umbaza njyewe, kandi njyewe ntabwo ari njye nakoze iriya platform ndi kugaragaza hariya. Ndi muri iyi platform ndi kwerekana uko bashora. Subscribe. Utari kuyabona nyine mu gihe uri kurebera muri 144p ntacyo waba ubona. Hanyuma rero video description ukanda hano mu gihe ukeneye support zabyo, ukanda kuri aka kantu. Ubwo njye kukwereka uko tujya muri video description tugere vuba, ukanda muri aka kantu. Hanyuma aka kantu wamara kugakandaho bikamanuka bakakwereka byinshi. Urabona ko noneho ibi ngibi bakweretse, haranditse ngo kanda kuri link winjire. Iyi link ntiwari wayibonye, iyo uyikanze uhita ugera kuri iriya website, ituhagera neza cyane. Hanyuma hano hari ngo link ya group ya WhatsApp, link ya group ya WhatsApp group. Uri kubona wisukanda ahangaha itujya kuri WhatsApp group. Ibi ngibi bintu hari wabibonye. Hanyuma yukomeje kumanuka hasi cyane handitse n'ibindi, ibi ngibi sinzi ko hari wabibonye. Ibintu biba byanditse hano za nimero zanjye za telefone ahantu ziba ziri. Ni ukuvuga hano haranditse ngo ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa inyunganizi n'ibiki n'ibiki, wa email ngiyi, WhatsApp ngiyi. Umuntu yarangiza akampamagara akambaza ngo iyi nimero iri kuri WhatsApp, urambaza iki kuri WhatsApp utarebye muri video description? Ariko rero tujye tuba n'abasirimu, mbese dushake no kumenya ibi bintu bikora bite. Umanuka utuntu twose turebe neza niba byose nabishyizemo, byose nagiye mbyandikamo hano, warangiza aho ukongera ukabimbaza.
kiba ari ikibazo. Reba nkuru ni urutonde rw'ama cryptocurrency, ariko hari umuntu mbaza ngo ni izihe zindi coin zibaho, kandi mba nazishyizemo muri video description, ubundi niho usanga ibintu byose. Noneho rero hari igihe ukanda muri video description ukaba ukabona duke, muri video description ukabona utuntu duke, wenda urugero nk'iyi ngiyi campaign nk'indi video. Rero video description zayo ziraza kuba ziri hano, ziraza kuba ziri hano. Rero ni makanda hari igihe ubona utuntu duke, urabona ko hano tubonye utuntu duke cyane, sinzi niba uri kubibona, hano hari utuntu duke cyane. Hanyuma rero utu tuntu duke uhita ukanda hano kuri mowa, urabona ko ari duke, ukanda kuri mowa, kandi noneho hakazamo ibindi udashaka. Iyo ukanze kuri mowa rero nibwo video description noneho zose ziba zigaragaye. Urabona hano haranditse ngo register here, ukanda kuri link ugakora registration. White paper hano naho usomera ibijyanye n'iyo business cyangwa se ibyo bintu uri kureba. Hanyuma hano handitse mowa uhita uhakora, byose bikahita biza. Nko byamara kuza nibwo noneho iyo bimaze kuza hari official customer, kuvuga ngo ufite ikibazo ubaza abo ngabo, hanyuma telegram yabo ni abo ngabo, hanyuma ukamanuka munsi noneho cyane, ukamanuka munsi cyane ukabona ya magambo yandi yanditse, ufite ikibazo igitekerezo cyangwa icyo wabaza ibingibi byose, nasize na nimero za WhatsApp udakanze muri video description, mbese uburebye igice. Hanyuma rero aka kantu mukiteho, abatari bakazi mukiteho. Ikindi kandi uri kureba video nk'uku nguku, gukora like ni rimwe, gukora subscribe ni irindi, ntago ari ibintu biba bigoye. Gukanda like ni kimwe, gukora subscribe mu gihe utayikoze ni ikindi, no gukanda kukazugera ni ikindi. Ibyo ngibyo byo bari by'ingenzi, mba nkeneye iyo ubikoze ubumfashije. Noneho rero hari abantu bakoresha YouTube, iyo bita YouTube go, hari n'abakoresha Chrome. Nukoresha rero iyingiyi cyangwa iyi itandukanye n'iyi, hari igihe uzasanga byahindutse ibyo wabonaga hariya atari byo ubona. Iyi niyo YouTube iba ari ya nyayo abantu bose baba bakunze gukoresha, apana gukoresha YouTube go. Niba ufite YouTube go wakongeyemo ni YouTube gusa, iyi yanditseho YouTube byonyine itanditseho YouTube go, kuko iyi YouTube niyo iguha buri kimwe cyose. Hanyuma rero buri kibazo cyose uzajya ugira, niba telefone yawe ifite akabazo ushobora kujya kuri YouTube ukandikamo, nyaboneka ndagusabye ubuke gukora subscribe. Niba telefone yawe ifite akabazo runaka, wenda telefone yawe imeze ite se, urugero wenda telefone yawe yajemo safe mode, wenda ni urugero, ushobora kuza hano muri YouTube yajemo safe mode ugahita wandikamo ngo safe mode byonyine, wenda bahita bakwereka ngo remove safe mode, ngo stable mode off kuri Samsung, kuri Windows 10, kuri n'ibindi. Ushobora guhitamo iyi ngiyi ya mbere, wenda ushobora kuyihitamo hanyuma ugakanda kuri safe mode ahangaha. Hanyuma noneho iyo uhakanze bahita bakwereka buri kimwe cyose uko wakoramo safe mode. Kuri YouTube hahita haza ibintu abantu bakozeho amavideo menshi cyane. Utu ngutu rero ni utuntu wakagombye kujya wikorera, how to turn off safe mode, ni gute bakuramo safe mode, ni gute mbese na telefone zizimya nabwo ukandikamo ako kantu, buri kabazo kose ugize ukajya ujya kubaza Google cyangwa se ukabaza YouTube. Iyo ubajije YouTube ntibaguhe igisubizo, rero uba ugomba kubaza Google. Mbese ugakora ikintu kikanga ukabona kubaza mugenzi wawe, apana kugira ngo noneho uhite ubaza mugenzi wawe icyo kintu kitaranga. Ndabashimiye, banyita Dumezo, mwibuke gukora subscribe. Dumezo.